sobanukirwa isoko y'ubwiru bwahishuwe, umenye byinshi bitavuzwe biri kujya byavugwa byahindura ubuzima bwawe. Shalom, shalom, shalom. Murakoze cyane, Imana nibahezagire kuko mutajya muhwema kutureba cyangwa se kuba muri hafi yacu, muradukurikirana. Imana ishimwe cyane. Bagumye kumbaza n'ubundi umutumirwa ngo yababwiye ibintu by'ubwenge, bamwe baravuga ngo ntago babibasha, ariko nawe ugomba gukuruka byumva kandi ukamenya. Yagarutse rero, cyakora cyo yakanzu ntago yayizanye, imwe yahawe n'Imana ariko yaje kuyinsobanurira, nanjye nuzabigera ruhande nzajya nkubwira aho yayikuye kuko ryari ibanga rye yaje kurimenera. Imana imuhumugisha rero kandi igumye kumuhezagira. Muramubona n'umugabo w'impame kandi utagerekwa hundi, kandi icyubahiro cy'Uwiteka kiri kumwe nawe, kandi imbaraga z'Imana ziri muri we. Reka rero mutumirwa mwiza, reka dutangire tukubaza. Benshi bagumye bambaza muri bya biganiro wakoze cyangwa se amajambo ryiza ribahindura wagiye ubabwira. Ndagira ngo uyu munsi bansabye ikintu gikomeye, barambwira ngo nzakubaze itangira ryawe hoga ngo uzarivuga gatoya, none nurangiza ngo ubabwire ngo ku kintu kijyanye no gusobanukirwa, basobanukirwe ukuri kundi n'ibindi by'ubwiru bwinshi utababwiye ngo babwireho, ariko uhereye mu buryo bw'uko bagomba gusobanukirwa. Hari uwambwiye ngo nkubaze ngo nk'umuntu utarasobanukira ngo amenye yakora iki? Murakoze cyane rero. Watangira uvuga yenda intangiriro yawe, kuko njyewe nkuziho uburyo ki wari ukiri umunyedini, uburyo ki nawe nubwo yenda utabaye nka Sawuli ngo wica abantu, ariko ndabizi ko wajyaga ubakora mu mufuka. Nimvuga ko bakora mu mufuka ntimunyumve nabi, ntago yibaga, ariko yaranibaga mu bundi buryo, kuko yabakuragamo imisaruro akabakama. Ariko Kristo yaramusanze aramuniga nk'uko yasanze Sawuli ibice 9 ibyakozwe n'intumwa ibice 9 umurongo wa mbere, uburyo yabatirijwe hariya yaramunigiye aho ngaho. Uyu nawe rero ni Imana yamusanze. Reka bibibwire, ntago nge navuga ibyiwe, ariko nzi neza uyu Imana yampuje nawe. Nta muntu ubikoze, ahubwo inkoze ku maso ngo ninjye ahantu, nawe imukora ku maso, duhurira mu nzira turaguruka mu buryo bw'umwuka, ariko twagezeho mu mihanda turayifunga. Ajya mu buryo bw'umwuka, bene nanjye njya mu wundi, turahanurira. Narangije imihanda yarafunzwe, abantu benshi baragota baruzura aho ngaho, ariko twababwiye Imana yari iri muri twe, mwuka byarana. Imana ijya yirarikira. Reka rero nshuti y'Imana ubabwire neza, ubabwire intangiriro zawe, ubabwire gatoya cyane gatoya uburyo cyari umunyedini, nurangiza usobanurire barabana bamaje kira kibazo, ubabwire umuntu utarakizwa yakora iki kandi abishaka. Urakoze cyane. Imana igumugisha kandi n'abadukurikiye nabo Imana iduhana umugisha. Nkuko nubundi bisanzwe umuvugana nawe ni Jean Paul. Jean Paul ni muntu ki? Jean Paul harimo amazina abiri, numva atari Yohana na warabitubwiye ubwashize. Paulo rero ni muzima, kandi Kristo agomba kubonekera muri Paulo n'ubundi. Buriya muri Paulo nimo Kristo agomba guhishurirwa. Bivuze bone ngo ni Paul ryonye cyo kibajyanisha. Bishatse kuvuga ngo ikintu tujya kuganira kano kanya ni ukumenya ukuri kw'ibyanditswe. Nibyo bambajije. Ukuri kw'ibyanditswe cyangwa ibyahumetswe n'Uwiteka, byahumetswe n'Imana, ukuri kwabyo. Ariko utaza kunyibagiza, ubanze utubwire uburyo ki wari umunyedini gato cyane. Paulo uyu mubona rero akiri mu Egiputa cyangwa akiri mu byaha, yakoraga byinshi, cyangwa nahavire mu byaha yibwira ko akirijwe ageze mu idini, yakoze nk'uko abandi bose bakora. Yakoze nk'uko abandi bose bakora, kuko abantu benshi bashinga amadini n'amatorero bashaka icyacumi n'amaturo, atari umuhamagaro w'Imana, cyangwa se banayibona bakabikoresha mu buryo bunyuranye n'inzira z'Imana, ntibabikoresha uko byagenewe. Ariko reka turebe ku kuri kujyanye n'icyacumi n'amaturo. Twebweho twarayabonye menshi, nubwo ntacyo yatumariye, ariko twarayabonye. Igihe kiza kugera Kristo aratwisangira, atari w'amadini, Kristo wo mu mutima. Akabazo k'amatsiko, ese ukiri mu idini wabakoraga mu mufuka ukababwira ni mutanga ibi nibi mugire gutya, niba mudatanze murapfuye, mugize gutya yererere, ukabatera ubwoba bukomeye? Kuki wabatera ubwoba? Washaka kwishira mu mufuka, nirindazi washaka kugura, ni umuneke, ni biscuit niki? Uko byasaga kose aho twigiye ni idini nawe urahazi.
aho twigiye rero ni ukuvuga ngo umwana wese agenda nka se. Abatwigishije uko babigezaga twakuze tubona batwigishije bakaza atari ku bundi ahangaha mu mifuka nta mafaranga arimo watanze amaturo n'icyacu. Urumva nimba umuntu yarakwigishije akajya agakora ibikorwa nk'ibyo nawe ntuzabura kugira gute kubikora. Noneho nawe ukora ibyo bwaba. Okay. Iyo agaseke ntabwo kari kagikora ahubwo wazanaga iparato ugashyira hariya kugira ngo ariko mugabe uzi ko mwarabakamye mukamagizo mutaragiye agaseke umuntu akaza gutura ibiceri ntago byubi mukakamizo mutaragiye ahubwo ugira utanatemeye icyari bigenza uzana iparato ugashyira hariya utanazikukiye kugira ngo naza kwashyira ibiceri agira isoni ahubwo azana inote. Iyo yazanaga ibiceri kurambika ku iparato cyangwa ku nkoko cyangwa ku ntara nawe byamuteraga isoni byabaga ngombwa akazana iki inote kugira ngo nahashye inote ya 5 bigaragare yuko yari umuntu watu. None kugira ngo utangire yenda aho twatangiye aho ushaka kubwira abantu akabazo k'amatsiko yenda mu gihe wamaze kugira ngo ubivemo umaze gusobanukirwa Yesu Kristo yagusanze ate yakujwigirije gute yagufasha ate wabyumvishe tuvuga ati none amafaranga nabikaga ndayabuze. Si ibyo gusa ibinyoma byo ni byinshi biri mu idini dukurikirana tutaramenya kuri kuzima bishatse kuvuga ngo icyo Kristo agukorera icyo gihe nubwo wakoze ibyo byose ugahabwa amaturo ibyacumi ariko ntacyo bikumarira nta musaruro. Kandi dusanga Yesaya ibice 58 umurongo wa 6 kugeza 14 hatubwira uburyo ki abo tugomba gufasha. Matayo 25:31 kugeza 46 hatubwira abo tugomba gufasha. Ariko yavuze ngo naje nshonje ntimwangaburira nari namba busa nimwanyambika n'ibindi byinshi. Noneho muri Yakobo ibice 2 umurongo wa 14 naho hakatubwira uburyo ki abanyedini babashije kunyura kuri abantu avuga kuri Abrahamu ndetse n'uburyo ki ngo niba mugenda mukarya mukinezeza ariko umuntu yazabagana mukamubwira ngo genda uryo ususurwe cyangwa uhage ariko ntumuhe ibyo akeneye ngo byavura iki. Ari nayo titire musanga muri gukubitisha abantu aho ngaho ngo kwizera kutagira imirimo kwa gupfuye. Iyo titire niyo gusa ariko itandukanye n'amagambo avugwa hepfo aho ngaho muri Yakobo ibice 2 umurongo wa 14. None tugasanga uriya musamariya w'umunyembabazi dusanga yuko bari abatambye banze bacikiye bakanga kumugira icyo bamuha ariko Imana ikabagaye. Tusanga uriya mutunzi Imana amugira icyo agomba gukora kindi kuki itamubwiye ngo nabejyane mu idini cyangwa Zakayo ntimubwire ngo bijyane mu idini ahubwo ikamubwira ngo genda ubijyane gendo bari ubafasha abo yambuye akabari hakubye 4 kubera kitamubwiye ngo nabijyane mu idini kandi bari amadini yarahari. Tunyuremo gake gusuko wayakiriye ibindi tuzagubaza ubutaha. Nimara guhura n'Imana rero yatangije isezerano rishya n'isezerano rya kera. Isezerano rishya uzasanga ahangaho muri Maraki havuga ibyaha by'abantu b'Imana bagira ubugugu ku by'Imana. Muravumwa wa muvumo ahangaha ni muri Maraki. Aha muri Maraki ni ukuvuga ngo ibice 3 havuga ibyaha by'abantu b'Imana bagira ubugugu ku by'Imana. Muravumwa wa muvumo mwanyemye ibyanjye ishyanga ryose uko mungana ni muzani imigabane kimwe n'amaturo. Ngira ngo urabibona ko ariko byanditse. Niko byanditse. Iyo ubumbuye urupapuro rumwe gusa rero ndagira ngo n'abature bayibone. Ubuvuye mu isezerano rya kera ugeze mu isezerano kubera ko byegeranye. Akantu ndagira ngo uzamure Bibiliya ukabereke neza. Urabona hangaha ni mu isezerano. Egeza hejuru yenda babibone. Biragaragara niba bigaragara. Nanjye mbonyemo ntarinzi. Nukuvuga ngo ukwiye kumenya yageze haruguru ntacyo ukwiye kumenya isezerano rya kera ni muri Maraki n'isezerano rishya. Aha turi ni muri Maraki ni igitabo cya nyuma cy'isezerano rya kera. Niho uzasanga havuga ngo ibyaha by'abantu b'Imana bagira ubwo umutwe w'amagambo noneho by'urupapuro none ngo uhereye mu bihe by'abasokuruza banyu muhora muteshwa mukareka amategeko yanjye ngo ni mungaruke nanjye ndabagarukira ngo mwanyemye ibyanjye ngo twakwimye iki ikiye amagambo avuga ngo mwanyemye imigabane ya 10 n'iki n'amaturo bishyitse uvuga wa mavuga iri ni ryo jambo twigishaga umuntu wese akagenda ahinda umushyitsi atengurwa akajya kuzana imigabane ya 10 n'iki n'amaturo usibye no kuryigisha nanjye bararinyigishije nzana ibyanjye byose mbere yuko ntangira kwigisha nanjye nazanye ibyanjye byose ku buryo nasigaye nta n'inkweto ngira zo kwambara ngendeye kuri ijambo ku buryo nari mfite umutima w'umuntu ushaka Imana nanjye niryo nigishaga abandi. Noneho Imana ije kungendera amasengesho y'imisi biramya ngo tandukanye isezerano rya kera n'isezerano none aho ngo urwo rupapuro nk'ururambuye rambura niyo mpamvu hahise kaza ko hano handitse ngo isezerano rishya rurambure gutyo yenda barureba gutyo ngurudo urabona hano ni isezerano rishya banza urushira hanga ni Maraki ibice 3 igitabo cya nyuma cy'isezerano rya kera
hasaba amaturo n'ibya 10 n'ibindi byose. Ariko yurambuye uru rupapuro yarakubwiye ngo rurambure rwonyine gusa aho niho yakwigishirije rambura arangije aramba ijwi ry'umwuka rirambaza ngo Yesu ni hehe yaturishije amaturo yatsabana amaturo kandi iyo akiza gushinga ivuriro aba yarasaruye imitungo myinshi kandi n'intumwa ntago zagiraga idini zijya kwakiramo ibya 10 n'amaturo ahubwo zajyaga nk'umwuka wera ziyoboye sobanukirwa n'ibi noneho Yesu Kristo nawe yakizaga abantu ku buntu nta n'icyo abahaye ndetse bananamurwanya ngo ari gukiza abantu ku isaba atari cyo bamujijije ngo kuko ari kubabuza ibyo imisaruro babonaga. Umva ijambo yamaye yarambwiye ngo genda ujye gusoma ijambo riri mu Baheburayo ibice byaho 10 ku murongo wa 5 ubwo nabo bazahisomera waretse tukahasoma oya reka tuwasome ntacyo kuva umwuka wera yaguhaye ngaho hasoma hano 5 bango nicyo gituma ubwo Yesu yazaga mu isi avuga ati ibitambo n'amaturo niba bishatse ahubwo wanyiteguriye umubiri niwishimiye ibitambo byokeje cyangwa ibitambo by'ibyaha mera ko ndavuga nti dore ndaje Mana mu muzingo w'igitabo niko byanditswe kuri nge nzanywe no gukora ibyo ushaka. Amaze kuvuga ibyo ngo ibitambo n'amaturo n'ibitambo byokeje n'ibitambo by'ibyaha ntiwabishatse kandi ntiwabyishimiye aribyo bitamwa nk'uko y'amategeko yategetse ahera ko aravuga ati dore nzanywe no gukora ibyo ushaka. Ahangaha rero nongera mpagarara cyane akuriraho ibya mbere gukomeza ibya kabiri. Uzi ibya mbere yakuyeho ni bya bintu byo muri Maraki bivuze ngo yakuyeho akurira bamwe bavuga ngo Yesu ngo ntiyazanywe no gukuraho amategeko. Umva hano ranze ko akuriraho ibya mbere gukomeza ibya kabiri. Namo n'amasezerano abiri bivuze ngo akimara kuboneka hari ibyavuyeho hakomezwa ibindi. Nk'ubureka mbanze kubaza ikibazo kimwe wambaje nanjye nkubaza nta kibazo ngubu ko intumwa zasangiraga ibyazo byose nta mukene barimo bagahuriza hamwe ninde bagombaga gutura amaturo mbo birumvikana kuko bo bagomba kubisarangatanya ubwabo bagasangira. Bivuze ngo pasiteri umurongo mwiza yagomba kuvuga ati dore ibyanjye ngibi niba nyigishije nanjye ndi intama nanjye nkazana ibyanjye twese tugasangirira hamwe ubwo ninde twari gutura amaturo ntawe birumvikana ko ari mu kugana nawe. Bivuze ngo uyu mwuka w'amaturo n'ibyacu n'ibindi byose ni umwuka wakoraga kera umucyo utaraza mu isi Kristo atarahishurwa. Ariko amaze guhishurwa ubwo ndi kukubwira uko yanyigishije amaze guhishurwa ibitambo n'amaturo niyo bishatse kandi niyo byishimiye akuriraho ibya mbere gukomeza ibya kabiri kandi yarakomeje nuvuga ngo yabikomeje ate mu gihe umuntu yasabwaga kamwe mu 10 n'amaturo none avuga ngo zana ibyo ufite byose wemere kuba igitambo kizima utange ibyo ufite nawe witange ube igitambo kizima gishimwa n'Imana. Bivuze ngo igihe utanga kamwe mu 10 n'amaturo ubu kiri kure rwose. Niyo mpamvu yavuze mu baroma 12 umurongo wa mbere kugeza 2 aravuga ngo nuko bene data ndabinkinga ku mibazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu y'ibitambo bizima gira bishimwa n'Imana ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye ngo ariko nimwishushanye n'abikige ngo ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya ngibyo nibyo nshima kandi ni bitungana Imana. Niba amaturo ni icya 10 byakagombye kwa bifite umumaro Ananiya na Safira ziko bajya kugurisha byabo byose bagatanga kimwe cyakangaye nose ni umuntu atanze kimwe cyakangaye kibyatunze nawe watanze kamwe mu 10 niba yarabitanze agapfa wowe utanga kamwe mu 10 bizagenda bite? Okay gusura koze cyane najyaga numva wahagarukiye birumvikana naho ngaho niyo jambo ryampinduye ako kantu mwakumvishe mwana kabonye ku rupapuro mukiteho nawe ufatiye yawe ufite none ujye ukareba hano ubukiri mu isezerano rimwe rya kera nakabivuye gutyo ariko ihinduye gato nkuko yakatweretse usanga tugeze mu isezerano ry'iki rishya kandi nako yitse wandikaho akore nagira ngo agakore mureba niyo mpamvu mwabonye none turagushimiye uzatubwira ubutaha uburyo ki icyo cya 10 zacitubwiraho neza. None reka dukomeze gato mu minota mikeya dufise reka utubwire icyo abantu batureba ijambo rizima ikibazo bambajije umuntu utarakizwa ashaka gukizwa yakora iki abandi nacyo tunasorezaho. Abantu benshi bajya bibeshya ko gukizwa ari imihango n'imigenzo ariko wari wayariyeho tu amafaranga wari wayariyeho rwose. Okay. Tubwire umuntu utarakizwa yakora iki. Reka turebe umuntu utarakizwa yakora iki Abaheburayo ibice byabo 6 murongo wa mbere ndasoma nihuta ngo nicyo gituma dukwiriye kuba turetse guhora mu bya mbere bya Kristo tukigira imbere ngo tugere aho dutunganirizwa rwose twe kongera gushyiraho urundi rufatiro ubwa kabiri ariko kwihana imirimo ipfuye kwizera Imana cyangwa ngo twongere kubigisha ibyo kubatizwa no kurambikwaho ibiganza no kuzuka kw'abapfuye n'ibindi bimeze bityo.
ibi ngibi ni by'abantu bibeshya. Iyo umuntu yarambitsweho ibiganza, iyo umuntu yabatijwe, iyo umuntu yatuye ibyaha ngo abibwira undi, wa mubatizo wo mu mazi, ibyo ngibyo ni ibya mbere bya Kristo. Ese wabwira intumwa zabatijwe ari zingahe? bo wadusobanurira. Yesu yarabatijwe mu mazi. Uriya muhango yawukoze ari ukugira ngo abatizwa na Yohana, abatizwa na Yohana. Byashushanyaga guhabwa ubutware na Yohana, guhabwa inkoni. Niyo mpamvu Yohana yavuze ngo nge ndababatirisha amazi, ariko inyuma yanjye haraza ubatirisha umwuka n'umuriro. hari undusha ububasha, yemererwa no gupfunda udushumi tw'inkweto. Bivuze ngo Yohana yatangaga karibu, ko yari integuza w'Uwiteka. yabati shyikiranya kubaho ubwo kubatiza Yesu ati emero bikore kugira ngo dusoze gukiranuka kose. Nyuma yuko Yohana avuze ati nyuma yanjye haraza undi undusha ubushobozi kandi azabatirisha umwuka n'umuriro, uriya mubatizo wo mu mazi wese we ugira gute? Utagaciro. Bivuze ngo n'ubundi ko gishushanyo abantu benshi ibyo nibyo birata ngo twabatijwe mu mazi menshi, ngo nibyo biduhesha iki mu Kristo. Oya, ahubwo nyuma yaho niyo mpamvu uzasanga ntari n'umwa nyinshi zabatijwe, kuko haje umubatizo wa kabiri wo kubatizwa mu mwuka n'iki n'umuriro. Harimo benshi batanabatijwe, intumwa ziragaragara. Bivuze ngo rero ushaka gutera intambwe ya mbere ni ugutera intambwe yo kubatizwa mu mwuka n'iki n'umuriro, kubyarwa ubwa kabiri. Uwabyaye ubwa kabiri twabonye ko atinya iki icyaha n'igisa, kandi ntabasha no kugikora. Cyo ni icya mbere. Ikindi abantu bajya bishukaho ngo twe kongera gushyiraho urundi rufatiro ubwa kabiri rwo kwihana imirimo ipfuye. Ibi ngibi niba kera barihanaga imirimo ipfuye, umuntu akajya kubwira ibyaha bye umutambyi, akajyana n'inuma n'intunguro, akakanyura bibwira mugenzi wawe ngo bigende bite. Hano ubwo wajya kubiva uri kubibwira pasiteri ngo bigende bite, uri kubibwira umudiyakoni ngo bigende bite. Niwe Kristo bitwaza ijambo ryango twaturana ibyaha byacu nk'uko ijambo rivuga. Urababwira icyaha ngo mwe kongera gushyiraho urundi rufatiro ubwa kabiri. Bivuze ngo kujya kubwira umuntu ibyaha kandi umwenda waratabutse ngo buri wese yigerereyo, Kristo ari kumwe nawe. Ubwo se uzarunda igitebo igihe cyose uzaba utarahura n'umuntu cy'ibyaha, uzajya kukivuga wagiye gusenga kuwa kane mu cyuma cyose, kandi tumwirebera nk'abirebera mu ndoro, kandi ahubwo uko usitaye n'umutima ukutera, ariko agakiza kinjira muri wowe. None se nurunda bikagera kuwa kane hatari hagera ngo ujye kubibwira runaka, Kristo akaza kuwa gatatu bizakugeza. Bisaba ko wifatira umwanzuro ukabikuramo mbere ye. Wowe ni ukuvuga ngo uko umutima utekereje ukicuza, bamaze kubabarirwa, Kristo bamaze kukwakira kukugera, ugakura ikizira muri utagombye kukibwira. Nta wundi ukibwira, ni wa mwanzuro ugomba kwihana no gufata umwanzuro uvuga ati ndabiretse, warangiza ugahamya. Naho kubwira umuntu ibyaha byawe ntacyo byakumarira, nta nicyo byaguhindura. Uko ni ugushyiraho urundi rufatiro rwo kwihesha ibyubahiro by'abantu b'abanyamadini, ariko Kristo nta nicyo wakora atanazi. Niki se wakuza atazi? Byose arabizi, na mbere yuko bikora yarabizi. Ndetse uzasanga umwana yinyaraho yitumeho, sibyo? Kuba umwana yinyaya akitumaho, ibyo ntibivuze ngo byamutesheje kuba ko ari umwana wa runaka. Ubu ukiri umwana wa runaka nubwo ibyo byose byabaho. Niyo mpamvu icyaha cyatsinzwe. Iyo bavuze ngo urubori rw'icyaha rwaratsinzwe, ni uko ibyo byaha byose bitakubuza kwita umwana w'iki w'Imana. Gusa iyo utakibikora ni ubukure bwo mu mwuka, uba uri kugenda ukura, kuko umuntu wakuze ntabwo bakivuruguta muri bene byo bukure bw'umutima. Ngiye nzira ushobora kunyura mugira gute utera intambwe. Niho bituvuga ngo menya ukuri. Niyo ngo umuntu wakuze niwe uzasaba ngo ijisho ryawe nirigucumuza cyangwa urugingo rwa uzarukure mu runogore urute. Ese ninde wari wabona wagiye aryikuriramo cyangwa agaca ukuboko kubera ko kwakoze ibyaha. Nyamara si ikijambo rivuze. Ijambo riravuga ngo wowe mugenzi wawe n'urugingo rwawe, nanjye ndi urugingo rwawe. Niba mugenzi wanjye yagenze nabi kuko ari urugingo rwanjye, ngomba kumubwira ni nkamuheza gakeya kugira ngo bimwe umwanya wo kwitekereza. Ariko ntabwo ku banyamubiri bazumva ko niba ijisho ryacumuye uzarinogora, ntabwo aricyo birivuze. Irindi jambo rivuga ngo menya ukuri. Mwagira kwizera kungana no kuntu uko kabuto ka sinabi, mwabwira n'ura musozi ugakurwa iki? Ubusa tuvuga ko kugeza akanya nta muntu wizera uhari, ko tutarabona imisozi yimuka. Barahari. None se ko bahari kuki imisozi ndagira ngo umenye ijambo ry'ukuri. Ijambo ry'ukuri nuko iyo birivuze umusozi n'ibigeragezo biba biri imbere y'umuntu. Ni ikibazo kiba kiri imbere yawe. Ni ikibazo. Nk'ubu dufite umusozi wa Covid, urahari, kandi uyu musozi dufite kwizera nyine dushobora kuwimura. Urakubyumva? Bivuga ngo rero umusozi uzimura ni igihe uri mu bigeragezo, nugira kwizera
uwo musozi uzava imbere yawe kuko wagize kwizera. Tubwira abari n'anasoreza umusozi wa covid n'undi musozi runaka wabona abariho tunasoreza utubwire uwo musozi w'ikibazo twawusoza gute twawurenga gute cyangwa se twawutambukamo gute. Umusozi wa covid umusozi wa covid kugeza akakanya rero hari abo twahagurukanye nabo benshi mu Egiputa. Duhaguruka mu Egiputa hari abantu bagiye badukurikiye rwa rubyiruko rwo mu Egiputa n'ingabo nyinshi zo mu Egiputa. Ariko mu by'ukuri mu kugenda twagombaga kugera kuri Yorodani. Twagera kuri Yorodani hakambuka bene igihugu. Bivuze ngo twabanaga n'abantu benshi mu madini turi ikivungi. Twagendaga turi ikivungi. Ariko muri kano kanya benshi bamaze kwishingira, abandi bamaze kuko uvuga ngo uwari ukijijwe by'ukuri niwe ukomeje gukizwa. Nakageze twagezeho. Ariko babandi batwishushanyagamo batwiyoberanyagamo basigaye. Bivuze ngo covid nakayongero kaje kuyungurura kugira ngo haboneke ingabo nyirizina, ingabo nyangabo, ingabo za Kristo. Izo ni nazo dukeneye ko dukorana. Kandi nta ngabo yitunga, twebwe tuzazitunga. Izo ngabo za Kristo zihagaze neza muri iki gihe, izo nizo ngabo nyangabo. Covid icyo yaje gukora rero, yaje gushungurura, yaje kuyungurura babandi babeshwagaho n'umuziki wo muri korari, babandi babeshwagaho nuko bahawe amaturo n'ibyacumi, babandi babeshwagaho no kwambara amakote meza mu murimo w'Imana. Abo bose covid yaje kubashungurura. Barasigaye, basigaye. Twebwe tugihagaze nuko ari ibyacu bwite. Namwe mu gihagaze mutureba mutwumva ni ibyanyu bwite. Bivuze ngo kuko ari ibyanyu bwite akaba ari ibyacu bwite, leta y'ijuru imaze kumanuka. Leta y'ijuru imaze kororoka. Twebwe turabasangwa, dutangiye kwakira umwana uri kuvuka. Umwami wacu ari muri twebwe. Nakabuza niyo mpamvu ubwami bw'ijuru bugiye kururukira muri twebwe, nawe ngwino kugira ngo tubashe kubana mu rugo bwawe. Kuko hazabaho isi nshya n'ijoro rishya. Abantu benshi ntibazi ko isi igomba guhinduka. Wongerejwe ubabwira rwose kugira ngo isi igomba guhindurwa. Iyo dusomye muri Matayo hariya, iyi si abantu benshi bategereje kurimbuka. Nyamara isi hari isi igomba kurimbuka, ariko hari ni isi yabera. Matayo ugiye muri Matayo hariya niho ubisobanukirwa neza. Abantu benshi bategereje kwisigira gute irimbuka, ariko hari isi igomba kurokoka cyangwa gusigara. Ya indi si nshya Yohana yahanuye, ya si nshya Yohana yahanuye, kaga kiza kisi. Nukuvuga ngo iyo ugiye hano muri Matayo ibice byaho 5 ku murongo wa 5 haranditse ngo hahirwa abagwaneza kuko aribo bazaragwa isi. Amen. Hari abaragwa bisi. Bivuze ngo hari isi itagomba kugira gute kurimbuka, itagomba gukurwaho, igomba gusigara. Noneho twebwe abasigaye cyangwa abahari tugomba gutura muri iyo si nshyashya, iyo si. Iyo usomye hano mu Migani naho harabikubwira. Migani ibice byaho 2 umurongo waho wa 20 haranditse ngo byose ubimenye neza kugira ngo ubone kugendera mu nzira z'abantu bitonda no gukomeza imigenzereze y'abakiranutsi. Umva abakiranutsi bazatura. Abakiranutsi bazatura mu isi kandi intungane zizahaguma, ariko inkozi z'ibibi zizacibwa mu isi. Umvise ko abakiranutsi bazatura mu isi? Abazatura mu isi ni twebwe tugiye kwakira umwami Yesu. Hari abashobora kumva yuko kuko abadive benshi bavango isi ya ngo isi nibo bazayigumana, aho abasobanura iki kugira ngo bave mu rujijo. Abayehova na kosori, abayehova niko babivuga. Ni ukuvuga ngo ubundi umuntu w'Imana agomba kugira isi nshya muri we. Cyo ni icyambere. Iyo si nshya muri we niba ngo ijuru ritangirira mu muryango. Ijuru ritangirira rito ritangira mu muryango. Bishatse kuvuga ngo twabonye agakiza k'isi, twarakabonye. Hari abera bari mu isi, hakaba n'abandi bamaze kugerayo. Abamaze kugerayo ariyo Yerusalemu kizamanuka ikaza mu isi, bazakirwa n'abakiranutsi bagize gute bari mu isi. Bivuze ngo hari isi nshya rero ariyo Yohana yeretswe, hakabaho n'ijuru rishya, Yerusalemu nshya izamanuka. Uvuze akantu numva ariko kasobanurira abantu neza. Nshuti yanjye munganiye aravuze ngo Yerusalemu nshya cyangwa isi nshya. Isi nshya ni imitima yacu igomba kuba yejejwe ikaba ari mishya, nkuko yavuze ngo nabyanditse ku by'inyama n'amaraso ariyo mitima yanyu.
aho murakumvishe isi nshya nge mba nkurikiye isi nshya rero iri muri twe nkuko bivuze nge nabyumvishe ko iyo umuntu afite isi nshya aba afite umutima mushya iyo afite umutima mushya aba afite n'isi nshya aba afite n'isi nshya none iyo ugerageje kwegera wa muntu mu buzima bwa buri munsi usanga imibereho yitandukanye n'imibereho y'abandi basanzwe kuko uwo muntu agira kunyurwa muri we anyurwa n'ibyo abonye uwo muntu kandi ntabwo yitunga ahubwo ijuru riramumenya rimwitaho mu buzima bwa buri munsi niyiganyira niyiheba kubera ko aba afite umurengezi umwitaho aba ari muri sisiteme y'ubumana aba yaramaze kuva muri sisiteme y'isi bishatse kuvuga ngo rero uwo muntu aba ari umunyamahoro niho twabonye mu gihe giheruka tubona ibara ry'umweru ya kipe ya Rayon nakubwiye ibara ry'umweru n'ibara ry'ubururu bisobanura uwo muntu agendana ibintu bibiri aba afite ubutungane muri we akagira n'umutuzo nta kajagari umusangana bivuze ngo hari icyo bita Dar es Salaam bivuga ahantu h'amahoro isi y'amahoro uwo muntu aba ari umunyamahoro kuko ari umuntu ugira akajagari hakaba n'umuntu uba ugira intambara umunyentambara mu isi y'intambara mu isi y'amahoro mu isi y'akajagari bivuze ngo bari mu isi y'akajagari nko mu manegeka abari mu isi y'intambara nabo intambara zizashira n'isi y'akajagari shira ariko hazagumaho isi y'iki y'amahoro bivuze ngo abanyamahoro rero bazaguma mu isi y'amahoro urakoze cyane cyo turacyumvishe namwe bavandimwe muracyumvishe ariko twegera umusozo tugira ngo dusoze reka tubwire ku kantu kamwe gusa ahita asoze tubwire hari igihe nyigeze numva uvuga ikintu cyitwa memory card na memory yide ese memory card na memory yide bitandukaniye akaba ari gusoreza ukongera dusoze ugiye kuri icyo cya memory card na memory yide ni systeme y'ubumana ikomoka muri yasi bikana kubwiye iyo umuntu yageze mu isi bikana kubwiye ngo umunyarwanda bashaga kugera mu ijuru cyangwa nkuko umutambyi yageraga hera rimwe mu mwaka niko y'umwaka ushize imyaka 1000 hari umuntu ugera hera rimwe system memory yite ni systeme y'ubumana ni systeme yo kuba mu bumana umunyarwanda yageze mu ijuru gute icyaha so ni systeme ni ibintu birebire cyane bo systeme ya memory yite ni systeme y'ubumana icyaha kivugwa mu izina icyaha kivugwa mu izina icyaha kivugwa mu izina naho memory card ni systeme y'imibereho y'isi hari imibereho y'abijuru akaba n'imibereho y'abisi biratandukanye rero nuvuga ngo hari amategeko mashya yivugurura uri kubyumva hakaba n'amategeko ashaje ni ukuvuga ngo niyo mpamvu uzabona muri gihe tugezemo hari abanyamisaraba pris hakaba na mwe hari isi yo hasi y'umwijima ifite ikimenyetso cya mwe hakaba n'isi yo hejuru ifite ikimenyetso cya pris ubwo twagiye mu isi y'ibimenyetso umusaraba rero ufite icyo ugize gute uvuze umusaraba ufite ikintu gikomeye cyane buriya pris ukubye niho bango pris fois pris egare pris ariko mwe fois mwe egare pris urumva ko ni ibintu birebire cyane twaba tugiye kwinjira mu kano kanya bitanu pagushoboka urakoze cyane icyo kirumvikana bivuze ngo enda iyi ni memory card n'urugero ntanzi uzayifate washizeho indirimbo zuzuye cyangwa se amafilime yuzuye n'ibindi runaka ububiko kuko n'ububiko bwawe wabitsemo uyifate uyifungure wowe gahoro numara kwimena uyifunguye urebe ko izo ndirimbo zisangaho n'urugero rwiza kugira ngo rwumve noneho wongere uyiteranye yenda se uyomekeho supagura cyangwa se n'utundi tuntu dufatanije uyisubize muri telefoni cyangwa se mu yindi flash cyangwa mu kijigo runaka uyishiremo wumve ko ikora izakora cyangwa ntizakora none niba iyi memory card uko ushize indirimbo zikajya wazikina zikakinika ariko wayimena ugira ngo ubirebe ukazibura wakongera kwiteranya ntivuge ziba zagiye hehe ziba zagiye hagana he aho rero niho yavuze ko hari ubumenyi bw'isi cyangwa se hari systeme ikorwa mu buryo bw'isi philosophy niho nakungana aho ngaho nkakubwira ikintu cyanditseho card muri iyi minsi card no gufunga card ikarita ibintu by'amakarita ni imikorere y'isi ikintu kiro card cyose rero ni imikorere y'isi akunganiye n'akandi niyo mpamvu rero niba ubumenyi bw'isi benshi babukora hari ubumenyi bw'ijuru kuki tudareba n'ubumenyi bw'ijuru ari naho tugiye gusoreza aho niho muri memory soza utubwira ku umwana w'imfura njya nkubwira tuganiraho nanjye nakamuvuze soza uri utubwiraho utubwire umwana w'imfura bita Gihanga kavugeho konyine gato tugasozaho uburyo ki tugomba kumenya Gihanga
Gihanga wahanze u Rwanda, Gihanga si n'u Rwanda gusa yahanze, ahubwo yahanze amahanga, yahanze indimi, ye Gihanga wahanze ibi tubona byose ni ubuhanga. Ni ubuhanga bwahanze ibiriho byose, kandi ubwo buhanga bwari bushorewe n'ubumana. Niyo mpamvu kano kanya turi gushyika mu isi y'abahanga. Ubuhanga rero ni bubiri. Hari ubuhanga buhanga iby'isi, hakaba n'ubuhanga buhanga iki iby'ijuru. Bivuze ngo hari abahanga b'ijuru, hakaba n'abahanga b'iki b'isi. Nose kuki data yatunenze aravuga ngo abana b'isi bazi ubwenge mu by'isi byabo, ariko ab'ijuru babuze ubwenge mu by'ubwami bwabo. N'ubu tugiye mu buhanga bw'ijuru nta muntu upfa. Ko Bible irabitubwira neza. Tugiye mu buhanga bw'abahanga b'ijuru. Mu bisi kano kanya ntabwo ikeneye ibibazo biriho, ntabwo bikeneye abahanga b'isi. Birasaba abahanga b'ijuru. Ba bandi bahanguraga ibyananiranye, ba Daniyeli. Hari andi mashuri, hari andi masomo abantu biga atari aya ngaya asanzwe. Ayo masomo ni ay'abahanga mu by'umwuka, mu by'ijuru. Ni ukuvuga ngo isi igezaho ibibazo bigiye kuvuka bitagikemurwa n'abahanga. Hari abadogiteri b'iby'umwuka, hari abigisha b'iby'umwuka, noneho hari abigisha b'iby'isi, hari n'abadogiteri b'isi b'imibiri isanzwe. Ariko hari undi muntu w'umwuka. Undi muntu w'umwuka ararwara, umuntu w'umwuka arasonza, umuntu w'umwuka agira ubumenyi. Rero ni ukuvuga ngo twebwe ntabwo turi abantu b'imibiri gusa, ahubwo turi abantu b'umwuka. Abantu b'umwuka rero bagira ubumenyi, bararwara, bashobora kurwara bakavurwa mu buryo bw'umwuka. Hari ibibazo by'umwuka noneho. Nose bavanga imyuka mibi uzajya kwivuza inshinge. Abadayimoni bakoze mu rushinge. Isi se nk'ubu isi yatatiye igihango, none dore igihango kirimo kirarimbagura. Igihango cy'indahiro kirimo kirarimbagura abantu. Ibyo nakubwiye, urugo uri kurujyana mu birungo karwambika inyamaswa ari ikamba ry'umwamikazi. Iyo mwatatiye igihango, uvuga ngo niba isi yatatiye igihango iratakwa n'imyuka mibi. Niyo mpamvu batatiraga igihango kuva na kera bicwaga n'igihango. Cyarabicaga. Ni ukuvuga ngo hari abana b'ibikenya, hari abantu bavuga nk'ubu ngubu urabona abantu barabyarana na ba se na ba nyina, abandi bakabyarana nta kirazira kiriho. Ni ukuvuga ngo hari abantu bavuka ari abana b'umubiri, abandi bakavuka ari abana b'umwuka, abana b'isezerano n'abana batarabisezerano, abemewe n'abatemewe. Bivuze ngo hari igihe kigiye kugera habeho umwuka ukorera mu isi ugendagenda w'Imana. Abo uzasanga atari abemewe, ari ab'imibiri, uzajya ukubura niyo ya myandi isi igomba gukuburwamo. Ariko noneho babandi bavutse muri system, kuko buri icyaha gihera uburyo wavutse, cyaha cy'inkomoko. Uburyo Gahini yavutsemo n'uburyo Abeli yavutsemo biratandukanye. Imivukire yawe rero niyo ikwemeza ko uri umwana wakavukire cyangwa se utari inkomoko yawe. Kuko hari umwana w'umwuka wavutse mu buryo bwemewe. Uzi ko neza Eva yari umwana wa Adamu, kugira ngo Adamu nka papa wa Eva byarane nawe. Urabyumva ni ikibazo. No kugira ngo noneho ya nzoka nayize havemo Gahini. Urumva inzoka ni umuriganya. Ntago ari inzoka, ubundi ni umuntu waturutse hanze n'umuriganya. Ni umuntu ushatse wanavuga ngo Eva yagize abagabo bangahe? Bavuga ngo babiri. Bavuga ngo babiri kuko kubera yuko havutsemo n'amashanga biratandukanye. Havukamo umwana w'umwuka, havukamo n'umwana havukamo Gahini umwicanyi, havukamo n'Abeli w'isezerano. Bivuze ngo muri bariya bagabo babiri rero babyariye Eva harimo utaragombaga amasezerano n'abiri. Hari isezerano ryo kwiyegurira Imana ntubyare, hakaba n'isezerano ryo kubyara. Uko bivuze Abagalatiya ibice 5:20. Amasezerano n'abiri. Hari yo sezerano ry'abanyamahanga kwiha Imana, hari abiyegurira Imana. Hari bavuga ngo ngende umusore wo muri Kristo, abiyeguriye Imana. Hakaba n'abandi bemererwa kubyara. Natwe batabyemererwa. Bivuze ngo batabyemererwa ni uzasanga Roma yatatiye igihango. Gutatira igihango se ugafata isezerano ugashingira abantu. Nose hari ubukwe ujye ubona muri Bibiliya? Hari ubukwe ujye ubona muri Bibiliya ukabona umukobwa runaka n'umusore runaka barashingiwe? Ntabubamo. Gusa bigaragaza ko hari ubukwe bugomba gukorwa. Kigaragaza rero nuvuga ngo no muri Edeni ugiyeyo, muri Edeni kwa Adamu na Eva nta bantu bari bahari, nta na mitsingi zakoze, nta na fanta zakoze, hari Adamu na Eva bonyine gusa. Isezerano rero byari by'abantu babiri. Urakoze cyane, turagushimiye. Dusoza none akabazo k'amatsiko dusorezaho, wowe iryo shuri kugira ngo turyige, kuko ndabyumvishe neza n'abandi barabyumvishe, turaryigira iryo shuri cyangwa ryigirwa iryo shuri uko Imana igucishije bugufi mu mutima. Ngiye ngize imyaka 20 nuva nengahe, ubu nibwo ndimo nsohoka, ubu ndi dogiteri, ndi profeseri, mwigisha, ndi n'umuhigi. Ubutaha uzababwira ku buhigi, nanjye ko twabiganiriyeho genda umuhigi, kandi nanjye ndi ikinyendara. Ndi umuhigi
mbongewe ndi umwana w'intabwa nge ndi ikinyendaro nzakubwira ubwo ndi ikinyendaro Njyewe ndi nzanakubwira n'uburyo ikinege. ndi inzererezi nanjye ariko ntabwo bazi ko ari ubu rero inzererezi ari agakiza karasohotse kajya hanze ntabwo kakiri mu nsengero cyabikora hari abana b'intabwa bagatoraguye hari inzererezi zagize amahirwe nizo zazindi babazaga ngo hari igihe za nzererezi zagendaga bavuga ngo mu izina rya Yesu Kristo avuga haza undi mwuka uvuga ngo Kristo turamuzi na Yesu turamuzi mwebwe muri bande tuje kubabaza ngo muri bande mwebwe muri bande mbese muri bande ya Imana ishimwe cyane rero turagushimiye mutumirwa mwiza kandi ideni bajyaga banyishyuza ndariyishyuye rero urabishyuye rwose nta deni nkirimo nababwiye ngo Imana nta mwenda yo iturimo ahubwo twebwe tuyirimo umwenda niyo mpamvu ahangaha mba mbikoze kuko uko mwabinsabye polisi ndabikoze neza kandi namwe ndabashimiye ko mwadukurikiye ikirenze kuri ibyo rero tusoza ndagira ngo nanjye ngira icyo mbabwira ndi gusoza ndetse nanabasengera kuko mutumirwa yabasengeye inshuro nyinshi nanjye ndumva nshaka kubahesha umugisha ariko sinjye ubaha ahubwo iri muri nge niyo ubutanga kandi kugira ngo ibakomeze ngewe gusa mwisengesho ryanjye n'ibintu bibiri mbasabira kugira ngo Imana ibibakorere hagati aho rero mutumirwa mwiza turagushimiye yego kandi Imana iguha umugisha amavuta n'imbaraga bikomere bigukomeze kuba kuri wowe ariko iryo shuri zarisanga hariya muri Luka ibice 2 murongo wa 2 ndetse no mu gice cya mbere uzagisoma kirangize cyose aho ngaho niho ya Espiritu yavuze ngo nuko umwana arakura guhiza imbaraga z'umutima Luka ibice 2 bazahasome murongo wa 2 ndetse niyo wahera ku gice cya mbere ugasoza icyo gice hose uzasangamo byinshi ariko ngo nuko umwana arakura guhiza imbaraga z'umutima yazigwirije he ni mu mazu meza Yesu yazigwirije he ni mu madiva ameze neza oya ahubwo yazigwirije mu ishyamba ariho yakoreye training y'Uwiteka iryo shuri ryo murambabwira rero kuko niyo mibabaro yatorejwemo ashaka kuyanga Matayo 26:36 turavuga ngo data niba bishoboka igikombe cy'indenge ariko arebye kure aritegereza abona ko ariho harimo igisubizo cye aravuga ngo data arigarura ngo bibe uko ushaka ntibibe uko nshaka aho rero iryo shuri nuryiga neza nibwo budogitere avuga afite utaza kumurira buri bavanga uko atize ibigize oya ubudogitere afite nubwo yigiye muri iryo shuri nanjye ndi umudogitere mu buryo bw'umwuka wera yangize umudogitere ngize umuvuzi ngira umuganga ntabwo mvura nca hejuru nk'abantu usanga muri Yesaya ahubwo tuvura ukuri tukakanda ikibyimba cyose kigashiramo tuvura abantu b'umwuka noneho tugakura abantu ya myanda iri mu matwi ituma batumva hari abandi badogiteri bavura imibiri ariko twebwe tuvura abadogiteri ndabashima mu buryo bwabo bakoramo ariko noneho iki gihe mbatangarize yuko Imana igiye gusuka abamekaya turabavuza Imana izeta bivu igiye gusuka abakozi b'Imana bavuga ukuri bakandi ikibyimba kigashiramo ndetse bakavuga ukuri kweruye kuko barahari kuri tere agakiza nugusobanura ijambo ry'ukuri tutayobya abantu ntacyo tugendere yagura kugira ngo imitima abeshi ikire murakoze cyane rero nawe kandi uzavamo umuganga uzavamo dogiteri umuvuzi uvura ndetse n'ibindi byinshi umuhigi ni inzererezi bura niyo yatoraguye ibuye ry'umwami nzayibabwira ubutaha kuko iyo ataza kubaho Yesu Kristo ataza kuba inzererezi ngo atakare muri rusengero n'ahandi cyangwa abe mu ishyamba ntabwo yagombaga kutubona uzi ko bura yazerereye tuzabiganiraho ubutaha inshuti z'Imana reka dusoreza rero Imana ibamera umugisha reka nsoze mbasengera ndagushimiye mwami kushobora byose aba bantu bawe mbasaba ikimenyetso cy'uburinzi dusanga muri Ezekiel 9:1 kugeza 11 no mu rwa 2 rwa Timoteyo ibice 2:19 reka rero bagume ku rufatiro ruzima kandi bemera ukuri nk'uko kurere ko kuzaba batura urakoze rero ndagushimiye imiza bya Yesu amen amen bye bye bye